Kuba amakosa agenda, wowe wabona amafaranga uhashakiye. Rwishyuza uriya sayize kundusha ko njye ndi umugabo. Ntukambeshye, jya umbabarira, ndakwiyamye kandi Nanjye ndakwiyamye n'ikindi ndakwiyamye. gihe. Nanjye ndakwiyamye. Abantu bibaginga. Nanjye ndakwiyamye. Njye mvuga ibintu, umuntu bakubise ari gushimuta Njye abagore ndako. b'abandi, gasuku Njye uriya ni umwami w'indaya aho yabyihoreye. Njye mvuga ibintu mfite kuvuga ngo Jackie atanga umupira biramureba, ni uwo atanga ndabashyata kubona agasuku. Ntabwo tuzimbara kubiswe cyangwa ari content bafashe, nawe biramureba. Shoshe umwana ku ngufu w'umuhungu. I Musanze. Arangije aramurongora. Umwana yabivuze iwe bamukubise, aravuga ati: "Njyewe nari ndi kumwe na Semungu, yakoze ibi n'ibi." Semungu ngo yiregura. Bajya kubapima. Oya, Semungu yiregura avuga ko n'undi uwo mwana ngo atari vierge. Ubwo urumva Semungu byanze bikunze yarabyemeye. Ariko Nzovu, ubundi ubyumva ute iyo ubona umuntu w'umugabo avuga ngo ni umugore, n'umugore akavuga ngo ni umugabo? Ubyumva ute? Hari abo murezi. Biriya bintu rero, njye biriya bintu si biriya bintu.